mukunzi w'igitaramo kinyura ku Gakiza TV, amahoro y'Imana abane nawe. Nguhaye ikaze muri iki gitaramo, wahisemo neza kubana natwe, Imana iguhe umugisha. Ni iby'ingenzi kandi ni umugisha cyane kuba wahisemo kubana natwe muri uyu mwanya wo kumva indirimbo no kwiga ijambo ry'Imana. Reka dusenge mbere yuko dutangira. Data, mu izina rya Yesu, ubuntu duhaye bwo kuba imbere yawe turabugushimiye. Ngwino ubane natwe, utaramane natwe, Mwuka Wera dusobanurire ibyo ushaka kuvugana natwe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nongeye kuguha ikaze mu gitaramo kinyura ku Gakiza TV buri cyumweru. Nagira ngo dusome igitabo cya mbere cya Samweli, ibice 17, turahera kuri 45. Haravuga ngo, Dawidi abwira umufilisitiya ati, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko ngewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye. Uyu munsi Uwiteka arakungabiza, nkwice nguce igihanga, kandi ndagaburira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba, intumbi z'ingabo z'Abafilisitiya, kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isirayeli harimo Imana, kandi ngo iri teraniro ryose rimenye ko Uwiteka adakirisha inkota cyangwa icumu, kuko intambara ari Uwiteka kandi ari we uzabatugabiza. Amen. Tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti, hari ibigeragezo bizakurwaho no kuhindura imitekerereze n'uburyo urebamo ibintu. Niyo jambo Imana nshize ku mutima wanjye nifuza kutuganira. Hari ibigeragezo bizakurwaho no kuhindura imitekerereze cyangwa se uburyo urebamo ibintu. Yesu ntiyigeze adusezeranya ko tutazahura n'ibibazo. Nta nubwo yigeze abigerageza byibuze ngo avuge ko ibibazo byose abirangije. Njya ntangara iyo numvisha abavuga butumwa avuga ati, muze Yesu arabirangije, ibigeragezo byose bikuweho, muri Yesu ntitugomba kubabara, muri Yesu ntitugomba guhura n'ikibazo. Yesu asengera abigishwa yaravuze ngo, mu isi muri n'imibabaro, ahubwo muhumure, njye nanesheje isi. Iyo urebye intumwa ze uburyo zapfuye n'ibyo banyuzemo, byari ibintu bikomeye koko, ariko bari bafite imitekerereze itandukanye n'iyacu. Bari bafite imitekerereze y'ubwami bw'Imana, bari bafite imitekerereze idahuye n'isi. Nicatumye Abisirayeli Imana ibanyuza mu butayu imyaka 40, ntabwo ari uko yabangaga, yagira ngo ye guhindura imitekerereze yabo. Namwe muratekereza abantu babaye imyaka 430, imitekerereze yari yarapfuye, basigaye bafite imitekerereze nk'iy'Abanyegiputa. Kugira ngo ibinjize mu gihugu cera gakondo ibahaye, yagomba kubanza guhindura imitekerereze yabo, kuko bari baribagiye Uwiteka burundu n'ubwo bwari ubwoko bw'Imana. Niyo mpamvu Mose yabajije Imana ngo, nibakuntumaho nibambaza ngo ninde yabantumyeho, nzavuge ngo iki? Uzababwire ngo ndiho, ndi Uwiteka. Twabisanisha n'ijambo rivuga ngo, nidusenga tuvuge ngo, Data wa twese. Yesu yaje kutumenyesha Imana ko ari Data, ari kubona tucomatanye na karande n'umuco n'ibintu byinshi, ukabona twimukanye isi tuyizanye mu Mana cyangwa tuzanye isi mu itorero. Niyo mpamvu Bibiliya idukangurira guhinduka mu mitekerereze cyangwa se mu myumvire, kugira ngo tugire imyumvire y'ubumana. Ibigeragezo biva ahantu henshi. Hari ibigeragezo biva kuri Satani. Be nibyo dusenze Imana ibikuraho. Nina guhishurira ibintu bibi bizaba ku buzima bwawe, ndavuga Imana, hanyuma bikazagira igihe bigusohoraho uba warangaye. Intwaro zacu sizo mu buryo bw'umubiri, imbere y'Imana zigira imbaraga, dusenya ibihome, tugafata mpiri ibitekerezwa mu mitima y'abantu. Iyo Imana iguhishuriye ikintu kitagenda cyangwa se umugambi wa Satani, iyo usenze bivaho. Ariko hari n'ubwo Imana ibiduhishurira tukarangara, bikazagira ubwo bidusohoraho. Si ibyo nashaka kuvugaho. Hari ibindi biva ku Mana kugira ngo twigishe ikuze kwizera kwacu. Ibyo nabyo bizakurwaho nuko ufunguye amatwi ukamenya icyo Imana ishaka kuvugana nawe. Ibyo bizakurwaho nuko
ugize amatwi yumva Imana ukamenya icyo Imana ashaka kukwigisha. Ibyo biterwa n'icyo izagukoresha n'umugambi Imana igufiteho mu gihe gikurikiyeho. Ariko hari ibindi bigeragezo biterwa n'imiterere yacu. Ibyo bizakurwaho nuko duhinduye imitekerereze, nuko duhinduye uburyo turebamo ibintu. Ibyo bizaba umugisha igihe tuzahinduka mu mitekerereze. Abantu babiri bahura n'ikintu kimwe ntibazacitwa rimwe mu buryo busa. Umwe agatsikamirwa cyane akagira ihahamuka, undi akagira ihungabana rikabije, undi akagira agahinda gakabije bitewe n'uko n'icyo yanyuzemo. Nyamara hari undi mugenzi we yahuye n'ikintu gisa nashakindi, we ukabona arakomeye, ukabona araramya, ukabona ntacyo bimutwaye, akabasha kubinyuramo agakomera. Birumvikana ko ibibazo byose byasaga byanganya uburemere, ariko uburyo abantu babyitwaramo ntibusa kandi ntibungana. Niyo mpamvu insanganyamatsiko yacu iravuga ngo hari ibigeragezo bizakurwaho no kuhinduye imitekerereze, cyangwa se uhinduye uburyo urebamo ibintu. Ibigutsikamiye hari abandi bantu babinyuzemo, babinyuramo neza, kandi imbaraga zabafashije zirashaka gukorera mu itorero. Nawe Imana yagufasha ukabasha gukomera, ukabasha kuba intwari, ukabasha kubitsinda. Ibigutsinda hari abandi babitsinze. Iyo usomye Abaheburayo 11 havuga ibintu bikomeye abantu banyuzemo, ndavuga abizera ba mbere. Iyo ugeze ku bice 12 haravuga ngo ubwo tugoswe n'igisho cy'abahamya bangana batyo, twiyambura ibituremerera n'ibikunda kutwizingiraho vuba. Hari ibigeragezo bizakurwaho nuko uhinduye imitekerereze, cyangwa se uhinduye uburyo warebagamo ibintu. Hanyuma nagira ngo tuganireho gato kuri Dawidi. Dawidi yari umuntu utarabaye umusirikare. Yari umwana yavukana n'abandi bana bakuru bagiye mu gisirikare cyo kwa Sawuli, ariko we yari umwungeri w'intama. Mu by'ukuri ntabwo yari umuntu w'umugwanyi. Ariko mu ishyamba aho yaragiraga intama, Imana yarabanye nawe, kuko yari umuntu ufite umutima Imana yishimira, yari umuntu uramya Imana, yari umuntu w'umukiranutsi, yari umuntu ugerageza gukora ubushake bw'Imana. Ibyo byatumye imbaraga z'Imana zimuzaho mu ijambo rimwe, reka mvuge ko yubatse ubusabane bwe n'Imana. Muri ubwo busabane bwatumye ubuntu bw'Imana bumuzaho, abasha kwica intare, abasha no kwica idubu. Mu magambo ari muri kiriya gice twasomye, havuga ko baje kugera igihe bakajya ku rugamba, cyane cyane mu gihe cyo mu mpeshi, bajyaga ku rugamba bagahangana n'ibihugu bituranye. Ubwo icyo gihe bariho baragwana n'Abafilisitiya. Igihe bagera ku rugerero, basanze hari umugabo w'igihangange yitwa Goliyati. Goliyati yari umugabo ukomeye, yakomoka ku Banaki ba kera. Mutekereze ko yapima 3 ujya hejuru. Yari afite igituza giteye ubwoba, yari yambaye ikoti ry'ibyuma gusa ripima ibiro 70, icumu rye udashizemo igiti ririmo ryapimaga ibiro 70, yambaye ibyuma ahantu hose. Ngo buri gitondo yarahaguruka akavuga ngo Abisirayeli mwese muri imbwa, bagahita bemera ko ari imbwa bakajya mu myobo. Ingabo zose z'Abisirayeli babona urupfu, babona igihugu kigiye gusibika, babona abafilisitiya bagiye kubamara. Niko byari bimeze, byari biteye ubwoba. Ariko nubwo bari bamaze iminsi 40 mu myobo, nta ushoboye kubyura umutwe ngo agwane. Goliyati akabemeza bose ko ari imbwa, nabo bakabyemera. Ubwo nagira ngo tubihuze n'ubuzima, urebe Goliyati uhagaze imbere yawe, urebe ubunini bw'ikigeragezo. Birashoboka ko ari ugutinda kubona umwana, birashoboka ko ari ugutinda kubona akazi, birashoboka ko ari ibindi byago wagize, wenda ni ubugwayi, yenda ni gereza, yenda ntabwo nzi Goliyati uhagaze imbere yawe. Ariko wowe umutima wawe ubizi neza, uzi Goliyati n'ubunini bwe n'imbaraga ze n'ubukana, kandi ashobora kuba yarakwemeje ko ntacu maze, ashobora kuba yarakwemeje ko none se wagira ngo ni gute abantu biyahura, ni gute abantu. Nuko Goliyati amuhagarara imbere kugeza igihe amwumvisha ko gupfa ari byo byiza.
gore yataguhagarara imbere akakubwira ngo kwishingira nibyo byiza kare wabuze umugabo gore yataguhagarara imbere akakubwira ukuntu ciriritse akakubwira ko nta nuwakwemera nta nuwagukunda gore yataguhagarara imbere akakwemeza ko mwisi yose nta muntu numwe ufite igisubizo cyawe gore yataguhagarara imbere akakwemeza ko nta muntu numwe wo kwize guhari abantu bose banduye Goliati aguhagarara imbere akakwemeza ko no mu gisekuru cyane nta wigeze atera imbere. Goliati aguhagarara imbere akagira ibintu akwemeza. Niba hari ikintu gikomeye dukwiye kwirinda, na amajwi ya Satani, na amosha ya Satani. Icyo kintu gikomeye mu rugendo. Abantu benshi bagendana gahinda gakabije kubera amagambo babwiwe na Goliati. Kandi nibyo Abisirayeli bose bajyaga mu myobo bakemera ko ari imbwa, bakwemera ko ntacyo bamaze. Bakemera ko nta watsinda Goliati haje kuza umwana w'imyaka 16 Dawidi yabanye n'Imana yubatse ubusabane bwe n'Imana ufite imirebere ufite imitekerereze itandukanye n'iy'Abisirayeli bose mwibuke ko atigeze aba umusirikare igihe yagera ku rugamba Bibiliya iravuga ngo yumvishe Goliati atuka ingabo z'Imana abona abantu binjiye mu myobo biramushobera arangije arabaza ngo uyu muntu usuzugura ingabo z'Imana yigeze akebwa hanyuma uwamwica mwamuhiki ayo magambo ngo bahashengirana kwa Sauli arangije amutumaho ngira ngo yaravuze ati reka ndebe umuntu wabagiye kudukura mu myobo umuntu ugiye gukura igisuzuguriro ku gihugu cya Isirayeli Dawidi ngira ngo niba hari umuntu yatunguwe mu buryo bubi Sauli yaratunguwe yacitse intege yari yihebye igihe yabona bamuzaniye umwana w'imyaka 16 utarigeze aba umusirikare yari afite abagabo b'ibihangange batojwe babuneri n'abandi babaye abasirikare igihe kinini aramubwira ngo niwe ushaka kujya kugwana ati aravuga ati mwana wanjye urambabaje niki gitumye ushaka kwiyahura Dawidi yakoze ikintu cyiza abanza guhubuhamya Sauli. Aramubwira ati umugaragu wa iyo ndagiye intama za data hakazi intare hakazi dubu ni nyamaswa zikaze aravuga ati ndabikubita nkabyambura umwana w'intama Imana yankijije mu maboko y'intare no mu maboko y'idubu aratuma tsinda na Goliati. Nagira ngo kimwe nkwibutse ko kimwe mu byatuma utsinda nuko wihubuhamya bw'ejo hashize Ubwo atariko Imana yandokoye jenoside wakorewe abatutsi nkabaho miliyoni y'abantu bapfuye izananirwa kungirira neza Imana yankijije mu rugendo rujya tingitingi abantu bagapfa bishwe n'indwara z'ibyorezo bakaba masteri ku muhanda ngiwe nkabaho yananirwa kuntunga Imana yamfashije ndi mpfubyi nkiga nkarangiza yananirwa kumpakazi Imana yangaburiye shonje ikangirira neza yananirwa ku mu rugo Imana yamfashije ndi umushomeri nkaba ngeze aho ngeze Imana nigwa kungirira neza Imana yanyubatse ikanyubakira amarangamutima nkabasha kubabarira runaka yarampimukiye yananirwa no gukora iki nacu nagira ngo wihubuhamye nta bindi bintu wibuka Imana yakoze mu buzima bwawe nta mu byukuri ntekereza ku mutima wawe urabyibuka usibye ko ari igihe umuntu anyura mu kintu kimwe kikamwibagiza ineza y'Imana y'imyaka yose ariko Imana yakoze ibintu bikomeye byakubera imbaraga reka nkubwize ukuri yusho impamvu Imana yambukije Abisirayeli inyanja itukura kwari kugira ngo nibagera kuri Yorodani bizababera imbaraga bumve ko Imana yashoboye gukamya inyanja itukura itananirwa na Yorodani ibikomeye wanyuzemo kera bikwiye kukubera imbaraga zikwereka ko ibyo unyuramwo byoroshe nabyo Imana yabikora Ariko iyo Satana guhumye amaso akwibagiza ko ari ibindi Imana yakoze akwibagiza ko ari ibindi bitangaza Imana yakoze akwibagiza ko yakwibagiza iby'imbaraga Imana yagutabayemo yewe komera wicike intege ejo niheza kuruta uyu munsi yagutabaye ejo hashize ntihananirwa no kugutabara ejo hazaza Dawidi yabanje guhubuhamya Sauli nagira ngo wicare wenyine wihubuhamye we gushingira ku bintu bitatu cyangwa bitanu bikomeye ahubwo shingira ku bindi byiza Imana yakoze tangira wihubuhamya Satani azahunga uzatsinda amajwi ya Satani Sauli ikintu yakoze yatangiye kumwa yashatse kumutera inkunga
amwambika ingofero y'ibyuma, amwambika ikoti cy'ibyuma, amwambika ibikweto, abamwambika ibintu byose, amuha inkota ye ngo ajye kugwana. Birumvikana ko Dawidi atari bubishobore ku myaka 16. Azamuye akaguru yumva ntibyemera. Yumva ntashobora kubigwana. Navuga ati nyakubahwa warukoze, ariko ndakoresha uburyo namenyereye, ndatwara imvumba, ndatwara inkoni, ndatwara umuhumetso, nibyo namenyereye kugwanisha. Ibi byose nabimenyereye. Kimwe mu byatumye Dawidi atemera imyenda ya Sauli nuko yamwambitse ibyo yatsindanye. Ibyo amaranye iminsi 40 mu mwobo, nibyo yamwambitse. Niba byari bikomeye kuko iba tabigwanishije ngo akiza Abisirayeli. Hari igihe twambika abantu ibyo twatsindanywe, tukabwira abantu urukundo ntago dufite, tukabwira abandi abantu gusenga tutayaherukamo, tukabwira abandi imbabazi dufite aho twananiwe kubabarira, tukabwira abandi gutanga ari twe banyabugugu, tukabwira abandi kwihangana twaguye. Ibitatumye utsinda nta wundi yatuma, nta wundi wabyambika ngo atsinde. Nagira ngo nkubwire ko kimwe mu bituma ubutumwa tuvuga budahindura butububwira, ni uko tuvuga ibidasa n'ubuzima bwacu. Igihe tuzavuga ibisa n'ibyo dukora, izina ry'Imana rizahimbazwa, bizatuma abantu benshi bahindukirira Imana, bamenye ko Yesu ari wo mukiza wenyine. Turiho turiga ijambo rivuga ngo hari ibigeragezo bikugwaho n'uko duhinduye imitekerereze n'uburyo turebamo ibintu. Hano nagira ngo twumvemo ko Dawidi yari afite amaso atandukanye n'aya Sauli, yari afite amaso atandukanye n'aya Filistiya n'aya Abisirayeli. Yari afite amaso y'ubumana. Ajya kugwana, niho twasomye, ahura na Goliyati. Goliyati ngo aramureba araseka, aravuga ati unteranye inkoni, watekereje ko ndimbwa? Uyu munsi ngiye kukwica nkugaburira ibisiga. Bibiliya yavuze amagambo akomeye. Dawidi yaramubwiye ngo Dawidi abwira umufilisitiya ati wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko ngewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye. Uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice nkukigihanga, kandi ndagaburira ibisiga byo mu kirere, inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba, intumbi z'ingabo z'abafilisitiya, kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko mu Isirayeli hari mw'Imana. Akantu katumye atsinda, reka mbabwire ibanga ryo kugwana intambara nziza. Dukwiye kugira imitekerereze y'ubumana, tukagira imirebere y'ubumana. Dawidi intego ye yo kugwana kwari ukugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isirayeli hakiri Imana. Kandi wowe ibyo usaba ni byo kumarika. Urashaka kubaka inzu ngo wemeze abantu. Urashaka kugura imodoka kugira ngo ujye wereka abantu kuri igitangaza. Urashaka gutunga amafaranga yo kumara iki? Dawidi yari afite umutima wagutse ku buryo ashaka kwerekana ko Imana ikiri muri Isirayeli. Ese ufite izihe ntego z'ubwami bw'Imana? Imigisha wifuza niyo kumara iki? Abantu benshi kubera bakuranye ibirarane by'ibiryo, imyambaro, icyubahiro, agaciro n'ibindi. Iyo akuze akagira umugisha akagira ibintu ashaka ahita ashaka gukuramo ibirarane, agashaka kubaho yemeza abandi, agashaka kubaho yereka abandi ko nawe ari hejuru y'abantu bose, ariko mu by'ukuri ibyo bintu afite bidafitanye isano n'ubwami bw'Imana. Ibi mvuze abakire bose babimenye. Abapfakazi babona amazu yo kubamo, imfubyi zabona amashure, zikabona imyambaro, zikabona ibiryo. Rimwe na rimwe hari igihe dutunga n'ibyo tudakeneye, kandi hari abantu babikeneye cyane babibuze. Duturanye nabo, dusengana nabo mu buzima bwa buri munsi, ari bene wacu. Dawidi yari afite intego ivuga ngo izina ryawe, izina ry'Imana riramenyekana ku isi hose. Isi yose iramenya ko, abo mu isi yose bamenye ko muri Isirayeli hari mw'Imana. Hajya wowe nupfa tuzakwibukira kuki? Wamenyekanisha izina ry'Imana mu isi. Mu isi ntabwo turi ba mukerarugendo, ntabwo twaje gutembera, twaje guhagararira ubwami bw'Imana. Tubayeho kugira ngo izina ry'Imana rihimbazwe, tubereyeho kugira ngo izina ry'Imana ryubahwe. Tugaruke ku ntego yacu. Hari ibigeragezo bizakugwaho no kuhindura imitekerereze n'uburyo ureba mu ibintu. Abisirayeli babonaga Goliyati nk'urupfu, bakabona Goliyati nk'iherezo ry'ubuzima bwabo, bakabona Goliyati nk'iherezo ry'imishinga yabo, bakabona Goliyati kwaje gutera igisuzuguriro Isirayeli. Ariko Dawidi we yari afite imirebere ko
kuba ubunini bwa Goliyati nibwo bumuha amahirwe yo kumuhamya ibuye. Kuba ari munini, Dawidi ntashobora kumutwaye. Kukibuye ntabwo riri buhushe. Ubunini bwa Goliyati, Dawidi abonamwe amahirwe atuma izina ry'Imana rimenyekana ku isi yose. Nuhindura uburyo urebamo ibintu, nuhindura imitekerereze, izina ry'Imana rizubaho. Uzabaho utagitsikamiwe n'ibikugerageza. Kuko wahinduye imitekerereze. Ntabwo dufite umwanya nari kuvuga ku bantu benshi barebye ibintu mu buryo abandi batabibonamo. Igiheriya yajyagiza Arifati ku mupfakazi, yahageze ntacu afite mu ntoke, ariko afite amaso y'ubumana. Arangije arasenga, ifu iraza n'amavuta araza, inzara irindishira. Igihe umupfakazi yasigaranye umwenda akajya kuri Elisa, yaramubwiye ngo wowe ufite iki, fite utuvuta duke. Aramubwiye ati ikibazo kirakemutse, habonetse hagiye kuboneka amavuta ari bugutungane n'abana, andi abe bizi uyagurishe abashe kwishura umwenda ufite. Igihe Elisa bamubwira inzara y'i Samariya ko abantu basigaye bajya abandi bakabona bakaba bari ibihanga by'indogobe, abantu bakajya amahurunguru y'inuma, igihe bamubwira ko ari uko bimeze, wewe yaravuze ngo ejo ku irembo ry'i Samariya. Ubundi kwizera gutuma ureba ibyo abandi batariho barareba. Kubana n'Imana neza, ubusabane ufitanye n'Imana, butuma wumva ibyo abandi batariho barumva. Bituma ufata icyemezo cyo gukora ibyo abandi batariho barakora, kuko ufite ubusabane bwiza n'Imana. Hari ibigeragezo bikugwaho, nuko uhinduye imitekerereze n'uburyo urebamo ibintu. Hari ibigeragezo bizakugwaho nuko uhinduye ubuzima, uburyo urebamo ibintu. Hanyuma Pawulo yaravuze ngo tugaragara nk'abakene ariko dutungishije benshi, tugaragara nk'abapfa ariko ntidupfa, tugaragara nk'abasuzuguritse ariko turi abanyacubahiro, baratwica umunsi ukira ariko ntidupfa. Itorero rifite ubutware, rifite ubushobozi. Mu itorero harimo ibintu byose. Iyo twizeye amagambo y'Imana nk'uko yatubwiye, tugira ubutware muri twe kandi tugira ubushobozi. Hindura imitekerereze, hindura uburyo urebamo ibintu. Ibyo warebaga nk'urupfu, tekereza ko bishobora kuba ubuzima mu gihe wizeye ijambo ry'Imana. Abaroma 12, umurongo wa 2, haravuga ngo ntimwishushanye na by'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose. Izindi Bibiliya ziravuga ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ntimugende nk'ab'iki gihe, ahubwo mugire imitekerereze ivuguruye, muhinduke mu mitekerereze, muhinduke mu buryo murebamo ibintu. Nagira mbabwire ko muri iki gihe abantu bafite imitekerereze ishaje. Kera niko twakoraga ibintu, kera niko twasengaga, ntibafite imitekerereze ivuguruye. Kera cyane cyane abantu bakuze rimwe na rimwe ntibakira impinduka. Nyamara igihe cyo kirihuta, haje ikoranabuhanga, haje izindi mvugo, haje izindi myambaro, haje ibintu byinshi. Dukwiye no guhinduka mu mitekerereze, tugahuza agakiza n'igihe, tukimukana umurage muzima w'agakiza tukawinjiza mu ikoranabuhanga, tugafata umurage mwiza w'agakiza twakiriye tukawinjiza muri iki gihe cyacu, tuzabasha kubaho byemere. Nituguma n'imitekerereze ishaje, ntituzakira gukora kw'Imana. Imana yo ntihagarara, ikomeza gukora. Kandi n'igihe nacyo ntikidutegereza, dukwiye guhinduka mu mitekerereze. Ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo mugire imitekerereze ivuguruye. Kimwe mu bintu bituma abantu urugendo rubananira, ni uburyo barebamo ibintu. N'imitekerereze bafite nicyo kibagora. Ibihugu byateye imbere ni abantu bagize imitekerereze ivuguruye, hanyuma ibyo bakora tubigenderaho. Ntabwo bafite amahirwe aruta yacu, ahubwo nuko tudafite imitekerereze. Hari uburyo turebamo ibintu, hari n'uburyo nabo babonamo ibintu. Materi poromiyeri ibyinshi bayikura muri Afurika, ariko twebwe kuko turi muri komforo, ntidukeneye gushusha amazu kuko dufite kirima nziza itabamo neje, nta mbeho tugira. Ntibisaba kukuruha cyane kuko imvura igwa amezi menshi, aho uhinze hose ushobora kubona ibyo kurya. Imana yashize mu muntu wese akantu ko kurema, ariko ako kantu ugakora iyo umuntu yahuye n'ikibazo gikomeye. Ubwenge burihuta bugatekereza icyo gukora. Abantu bakoze ubwiherero bwo mu nzu ni uko bari bazi ko mu gihe cy'imbeho chaneje bigoye kujya hanze, kuko bigora icyo gihe kujya hanze, abantu bapfaga bakora telefone birashoboka.
abantu bavumbuye ibintu bikomeye n'abantu bagiye bahura n'ibibazo bikomeye ubushinwa kugira ngo butere imbere barebye abantu benshi bafite basanga ni batahindura uburyo barebamwe ibintu n'uburyo bakoramwe ibintu abaturage bazabica ni bazabapfana n'inzara none ubu bari mu bihugu bifite ekonomi yihuta cyane ku isi bafite amaboko abiri nk'ayo dufite bafite ubwenge nk'ubwo dufite ariko byageze igihe abantu benshi bagira inganda no mu ngo zabo dukwiye kugira imitekerereze ivuguruye no mu buryo bw'ubumana no mu buryo bwo gusenga nitutagira imitekerereze ivuguruye tukagumana ibintu byo muri 40 muri 25 muri 1 ntibishoboka urugendo ntirushoboka tugiye kugira imitekerereze ivuguruye hari abantu bafite imitekerereze itemera abandi hari abantu bafite imitekerereze itakira impinduka hari abantu bafite imitekerereze itagutse dukwiye kugira imitekerereze bibiri bavuga ngo Salomo yari afite umutima ngo wagutse nk'isesero ry'inyanja nabi iby'Imana amusezeranije ni ibintu bikomeye nta wundi arabigeraho ku isi nuwuhe murage tuzasiga tudafite imitekerereze yagutse niba tutakiriye agakiza kuzuye kagera mu nguni zose z'ubuzima nuwuhe murage tuzasiga hari ibigeragezo bizakurwaho n'ukuhinduye imitekerereze n'uburyo urebamo ibintu gira imitekerereze ivuguruye saba Imana ngo nkore ku maso imboneranyi ziveho hanyuma mpindura uburyo mbonamo ibintu igihe Imana yereka Sawuli yabwiye Ananiya ngo genda umurambikeho ibiganza umusengere hanyuma ahumuke umunsi yahumutse ajya kubwiriza yahumutse abona ubundi n'umukujya kwica abantu yagiraga ishaka ry'Imana akavuga ati reka nge kugwanira idini ryacu ry'abafarisayo ariko umunsi yahindutse ahubwo uwatotezaga niwe yagiye kubwiriza umunsi wahinduye imitekerereze ibyo wabonaga bikomeye uzahita ugira amahoro kandi uri mu mahoro make uzagira ibyishimo nta bishimishije bihari uzabaho ubuzima bugiriwe neza n'Imana nifuza gusengana nawe cyifuzo tugiye gusengera tugiye kubwira Imana ngo Mana uduhe kugira imitekerereze ihindutse imitekerereze yejejwe imitekerereze idatsikamiwe n'imyumvire ya Egiputa imitekerereze itareba urupfu ahubwo ireba ubuzima mu rupfu imitekerereze ireba kugirirwa neza n'Imana birashoboka ko kubwa imitekerereze yawe wacitse intege wihebye yewe hari n'ibyaha watangiye kugwamo bitewe n'iyo mitekerereze ariko nubana n'Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe subiremo ngira nti hari ibigeragezo bizakugwaho no kwihindura imitekerereze n'uburyo urebamo ibintu data mu izina rya Yesu tugushimiye ijambo ryawe turasenze kugira ngo uhindure imitekerereze yacu uhindure uburyo turebamo ibintu uhindure kubaho kwacu tugire imitekerereze y'ubumana icakuzanye mu isi Yesu wagira ngo uhindure imitekerereze y'abantu bave mu mitekerereze y'icaha cyo kwa Adamu ahubwo bagire imitekerereze y'ubwami bw'Imana natwe niko twisengeye ngo duhe imitekerereze ivuguruye imitekerereze yejejwe imitekerereze irimo imyumvire y'ubwami bw'Imana aho twasenga tukavuga ngo ubwami bwawe buze ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru ngwino ubushake bwawe mu buzima bwacu muri business zacu mu ngo zacu mu byo tugerageza gukora ubwami bwawe buze aho dutuye ubwami bwawe buze mu kubaho kwacu mu izina rya Yesu Kristo amen.